Mwongeye kwirirwa abana inshuti zacu. Uno munsi muzi agakuru tugiye kuganiraho. Mufite amatsiko? Aha ngiye kuyabamara rero. Ngiye tugiye kuganira nitwa Ganza Ivan Credo. Agakuru tugiye kuganiraho rero kitwa ngo Bella ahinduka igikomangoma. Ese bana nshuti zanjye, muzi icyo igikomangoma bisobanuye? Igikomangoma ni umwana w'umwami. Ngaho rero nimusubiremo ijambo igikomangoma. Bella rero ni izina nk'uko namwe mwitwa Keza, Ishimwe, Dudu ndetse n'ayandi musanzwe mwitwa. Hari abana muzi bitwa ba Bella? Aha, abana bitwa ba Bella nanjye ndabazi. Mbahaye ikaze rero mu nkuru yacu irambuye kuri YouTube, kuri channel yacu Inzobere TV Show. Ese abana nshuti zanjye, mwabonye Bella ari kumwe na Twiga? Kera habayeho umwana w'umukobwa akitwa Bella. Bella yari intwari cyane. Aha, ese namwe intwari murazizi? Igihe yari afite imyaka 5 rero, haje icyorezo kidasanzwe cyica n'ababyeyi be. Kuva ubwo abana n'abavandimwe be. Ese icyorezo ntimukizi? Harimo coronavirusi, Ebola ndetse n'ibindi byinshi. Ku munsi w'isabukuru y'imyaka 9 y'amavuko, Bella yari aryamye. Ubwo Bella yatunguwe no kumva umuntu akomanga urugi mu ijoro aryamye rwagati. Mbega ubwoba we! Ubwo Bella aba nk'uwikanga, arabyuka ajya kurunguruka hanze. Ku bw'amahirwe, Bella arabyuka hari ku mwezi, asanga Twiga ihagaze hanze yambaye nk'umurinzi w'ibwami. Ese bana nshuti zanjye, Twiga murayizi? Bamwe bayita agasumbashyamba cyangwa se giraffe. Uyu muri kureba rero ni Bella arunguruka hanze ari kureba Twiga. Bella yakundaga Twiga, yasomye udukuru twinshi twa Twiga nubwo atari yarabibonye amaso ku maso. Nuko asohoka yirukanka ajya kureba icyo Twiga yashakaga. Ahigeze uruhande arayibaza ati: "Uravaho ukajya he Twiga we?" Ubwo Bella yibwiraga ko yuko iyo Twiga yaba yazimiye. Yoo! Ese bana nshuti zanjye, muzi icyo kuzimira icyo ari cyo? Ni ukugenda maze ugahera. Ntimusobanukiwe se? Ngaho rero nimureke dukomeze agakuru kacu. Twiga iti: "Mvuye iburasirazuba, maze iminsi myinshi ngenda n'amaguru nza hano." Bella ati: "Ibyo uvuga ni ibiki? Ese umwamikazi wanyu aranzi? Ubundi se aranshakira iki? Urabizi se? Uyu munsi saa 6 z'ijoro zuzuye, igikomangoma cyacu kiraza gushyingiranwa n'umutekamutwe. Ubu rero banyohereje kukuzana kuko ari we wenyine ushobora gukiza umwamikazi wacu." Nuko Bella aratangara cyane, yongera kubaza Twiga ati: "Ese urakomeje koko? Ubu se urareba imfubyi nkanjye mfite ubushobozi bwo gukiza umwamikazi?" Ese abana nshuti zanjye, namwe mwifuza kuzaba ibikomangoma? Aha rero uyu ni Bella ndetse na Twiga. Nuko Twiga isobanurira Bella uburyo umwamikazi amuzi mu nzozi. Nuko imusobanurira ko umwamikazi mu nzozi ze yabonye ko igikomangoma kigiye gushyingiranwa n'umutekamutwe. Nuko imubwira ko umutekamutwe yari kuza yiyoberanyije ku buryo ntawe uri bumumenye. Nuko uwo mutekamutwe yari yarayobeje Twiga zo kuri uwo musozi ku buryo nta n'imwe yari kumuvumbura. Umutekamutwe yari afite gahunda nyuma y'ubukwe kuziba Twiga imitungo yose yari afite. Nuko Bella atari yagira icyo avuga, Twiga ikomeza igira iti: "Nuko muri izo nzozi umwamikazi yabonye ko hari akana k'imfubyi kitwa Bella kazaza gaturutse mu majyepfo. Nuko Bella niwe wenyine wari kubasha gukiza umwamikazi ndetse n'izindi Twiga zose, kubera ko atari Twiga." Nuko Twiga ihita ibwira Bella ngo: "Ndibwira ko ari wowe rero umwamikazi yabonye mu nzozi." Ese namwe mujya muryama mukarota? Naho rero mureke dukomeze n'inkuru yacu. Ubwo Twiga ihita ifata Bella akaboko ihita imujyana ibwami. Igezeyo imucisha mu gikari imushyikiriza umwamikazi, igenda imufashe akaboko icyo gihe cyose. Umwamikazi amukubise amaso ibyishimo biramusaba. Yumvaga yishimye cyane kuko Bella yemeye kuza. Nuko amubwira ko Bella ariwe uzakiza Twiga zo kuri uwo musozi zose. Ibyo rero umwamikazi akaba yari yabonye mu nzozi. Mwabonye Bella imbere y'umwamikazi? Bella ati: "Kubakiza simbyanze, ariko se nzabigenza?" Nuko umwamikazi afata Bella amujyana mu cyumba cyari cyuzuyemo imyenda ya Twiga. Nuko umwamikazi yambika Bella umwenda mwiza umeze nk'uwa Twiga. Umwamikazi abwira Bella ati: "Ugume hano kugeza igihe turi buguhamagare." Bella ati nta kibazo rwose. Ese mwabonye ukuntu umwenda wari mwiza? Mbega we! Umwami yarishimye cyane kuko umuhungu we yari agiye gukora ubukwe. Umwamikazi ntiyari bubwire umwami kuko yumvaga ko atari bumwumve. Umwami icyo atari azi ni uko umugeni yari umutekamutwe. Igikomangoma cyari cyicaye hagati y'ababyeyi yitegereje yuko umugeni aza. Saa 6 z'ijoro zigeze, nuko umugeni w'umutekamutwe aba araje. Twiga atangira kumuhanga amaso, hashize akanya Bella nawe aza amukurikiye. Twiga zibura uwo zireba n'uwo zireka, zibaza ziti uriya mugeni mwiza ni uwa hehe? Ese yaba ari nde ko tutamuzi? Izindi nazo zikibaza ziti ese ko haje abageni babiri? Igikomangoma cyahise gihaguruka gitangira gukurikiza Bella amaso. Nuko umugeni w'umutekamutwe nawe atangira gukurikiza amaso Bella, uwo Twiga zose zahanze amaso. Mu gukebuka ubwiza na ya mwenda buhita buyoyoka, Twiga zirumye. Twiga zose zitangazwa no kuba wa mugeni ari umutekamutwe. Umutekamutwe akaba yari amaze iminsi yiba umutungo wa za nyamaswa zose. Yahise asohoka kuko yatekerezaga yuko cyari kimuzanye cyari kirangiye ari ugukiza umwamikazi ndetse n'igikomangoma. Nuko rero muri icyo gihe inyamaswa zari ziri kwirukanka ku mutekamutwe, Bella nawe ahita asohoka ahari kubera ubukwe. Kandi umutekamutwe akaba yirukanse. Nuko yirukankira mu nzira yaje aturukamo, ariko amasaro yari yambaye mu ijosi agenda atakara. Ese mwamubonye Bella ari kwiruka? Ese muzi kwiruka nkawe? Hashize akanya igikomangoma kibura Bella gihita kibwira abarinzi ngo nimumushake. Nuko abo barinzi babona amasaro bagenda bayakurikiye. Nuko ya masaro bakurikiye abageza mu rugo kwa Bella ngo ba. Kubera umwanya munini rero bahamaze, nuko inyota irabica. Twibukiranye ko ari wa mwenda umwamikazi yari yamwambitse. Ese murabuka ukuntu wari mwiza? Bella yahise amenya igikomangoma, ariko we yibwira ko igikomangoma kitari bumenye kuko yakuyemo wa mwenda. Nuko igikomangoma gihita kibwira Bella ngo nari nje gushimira ko wakijije umuryango wanjye. N'ubwoba bwinshi Bella ati nta kibazo, nashaka kubagarurira umwenda wanyu. Igikomangoma kiti ibyo wadukoreye ni byinshi cyane ntabwo twabona icyo tubyishyura, umwenda uwigumane. Nuko Bella ati uyu mwenda ni mwiza nanjye nawukunze. Ese abana namwe mujya mukunda gushima? Yego, ni byiza cyane rwose. Nuko igikomangoma cyo cyumvaga uwo mwenda wonyine udahagije. Nuko gihita kibwira Bella kiti ese Bella waje tukijyanira tukajya gutura ibwami? Ari njye nahita ngenda. Wajya uhabwa icyubahiro nk'iki? Ndibwira ko kandi wazajya uhora unaturinda. Nuko Bella arishima cyane ajya kuba ibwami, akajya kubana n'igikomangoma mu byishimo byinshi. Kuri uwo musozi hari hariho Twiga nyinshi. Ese abantu nshuti zanjye mwumvise ukuntu Bella yabaye igikomangoma? Ese namwe mwifuza kuba igikomangoma? Yego, nanjye ni uko. Bye bye, turabakunda cyane, nawe ubutaha. Kurikirana Inzobere TV Show kuri YouTube channel ubashe kuzajya ukurikirana byinshi byiza tuzajya tukugezaho ku gihe. Mu ikoranabuhanga, uburezi, ubuzima, amateka, ibigwi n'ibyegeranyo ku bantu mwakunze kandi mukunda muri benshi, ndetse n'imyidagaduro. Kora subscribe bizajya bikugeraho ku gihe kandi vuba. Inzobere TV Show, feel you life, hope and knowledge.